umva ijwi rimbwira ngo babwire ko igihe cy'umwana w'umuntu kigiye kugera ibintu byo kwirukanka mu madini badashaka gukizwa igihe kigeze kirangiye kandi abantu bakwiye gusigira te umaze gutangira kuvuga ubwo butumwa mu mihanda no mu masoko ntagano hatekereje ko wasaze abonaga ari amadini abiri asigaye idini ry'abantu bemera Imana nyakuri bakagenda utavuga ngo uyu ni umugatulika utavuga ngo uyu ni umwisilamu utavuga ngo uyu ni umuporo utavuga ngo uyu ni umudive umuntu wese ukijijwe wemera Imana nyakuri nabonaga umuntu afite abadayimoni barenze hafi barindwi bamugendaho ndetse banarenze kuko nabonaga umuntu afite ibintu byinshi bimuhagase bimufashe bishaka kumukura ku Mana abantu bagiye kujya babona abasambanyi ku muhanda ku manwa ku buryo leta nayo bizayinani rivuga ati noneho ibi ni ibiki hari ibiryo bimwe abantu benshi twari dusanzwe tumenyereye bigiye kubura ndetse ibindi bikaba bike cyane ku buryo kubibona batazajya bagira ate batazajya babishaka ngo babibone ndetse n'ababibonye ngiye kubona mbona abantu benshi bari bafite amafaranga abantu babatunzi abantu bakomeye ndetse n'abakomeye n'aboroheje mbona baraboroze baravuga ngo yo ngo wa mugabo ngo araje ngo basi ngo birarangiye Kiza kiradutegereje mijuru Kizi cyarwamo n'abatowe na Yesu Amahoro y'Imana kuri wowe wahisemo gukurikira Bebura washyingiwe kandi ukaba umaze gusobanukirwa neza icyo gushyingirwa bivuze bivuze kutakirwawe ngo wigenge nitwese ugeze upamfile ngize umwisho kubana namwe ni data nagira ngo mureke tumwakira dusuhuze anatwibwire hanyuma tuganire tuziranye ni karibu yabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amazina yanjye nitwa Ngabo Nziza Etienne ndo umugabo mfite umugore n'abana ubwo birumvikana yego hoye nago byumvikana tsiye ntagabago bose bafite abagore ntagabago bose bafite abana numugisha hanyuma nanyemera wiyegereza mikorofone nko kunyifashe kugira ngo tuze kumvikana neza ufite abana bangahe subwo ngewe Imana yampaye umugisha mwinshi ku bana afite abana 8 kukiri mutoze ndabwo ndi muto mu myaka buri ushobora gusanga afite imyaka myinshi nuko nyine Imana yabishimye Ntabwo rero usanga ufata mikorofone. Mikorofone ndashaka yego itunge ku munwa aho ngaho. Rero tuguha ikaze nagira ngo ngusengere hanyuma tuganire ku by'urugendo. Noneho by'umwihariko ariko namenye ko ntabwo turi bwanire ku buhamya uyu munsi turaganira ku butumwa Imana guhaye. Mana mu izina rya Yesu ndagushimiye kuko twongeye uyu munsi wo kubaho kandi ukaduha n'aya mahirwe kugira ngo tukwamamaze ijambo ryawe nigire tubire ngo turabo waremye uturemye mu bizamu kisa Yesu ngo tuyigenderemo ndagushimiye kuko uduha aya mahirwe ngaho hagarika gukora kose kwa Satani ijwi ryose ritavuga Imana n'ikintu cyose kitavuga Imana gicecekere muri iki kiganiro kandi ufungura amajwi imitima yacu kugira ngo kumve urakoze uduhe n'imbaraga zo kumvira bisabye Imana mu izina rya Yesu amen negira ngo tugwakanya utuganirize cyangwa se utugezeho ibyo Imana yaguhaye kugira ngo ubigeze kwitorero ibyo Imana yampaye ni byinshi kandi biranyuzuye kubivuga kuko nta kimwaro nta nisoni birimo mu gukorera Imana by'Imana njyewe Ngabo Nziza Etienne nkunda gusenga kandi nabibyirukiyemo numva umutima wanjye unejejwe n'Imana ishobora byose ko nanjye yanyemeye ikangira umwe mu bakozi bayo mubiri benshi igira hano ku isi njyewe rero nkuko nkunda gusenga nagiye gusenga maze kujya gusenga ndaryama
maze kuryama ndarota nkuko nabandi bajya barota inzozi buriya hari abantu bazi ko inzozi zose ari inzozi z'imiruho nkuko tubivuga abandi bakavuga ko ari inzozi zi tameze z'umuruho ariko hamwe n'imbaraga z'Imana maze kwitegereza Bibiliya neza no gusoma ndebye inzozi nsanga koko n'iz'Imana ndebye n'imbaraga zari zirimo nagiye kubona rero mbona ikintu gikomeye kintera ubwoba nagiye kubona mbona umuntu uhagaze imbere yanjye amaze guhagarara aranganiriza maze kunganiriza arambwira ngo ngo kanura nkwereke ndareba maze kureba mbona umugabo bari abagabo babiri ariko mbanza kubona uwari wambaye ikanzu ahagaze arambwira ngo ukanure nkwereke ngiye kubona mbona abantu benshi baraje amafaranga mbona habonetse amafaranga abantu bafite amafaranga menshi mbona barayanyanyagije amafaranga aramenetse ndavuga ati ibi bintu ni ibiki ngiye kubona mbona icyo kivuyeho mbona habaye impanuka nyinshi cyane zikomeye ubwo nari nagiye mu masengesho ndi gusenga ayo ibyo bivuyeho ngiye kubona mbona haje umuntu arambwira ati ngaho bwira abantu banje iby'Imana ugende ubabwire iby'Imana iri gukora kandi ubabwire ko abantu banje bamvuyeho badashaka gukorera Imana nkuko biri barivanze abantu bagiye mu busambanyi abantu bagiye mu businzi abadini yose barivangavanze ntago bashaka gukiranukira Imana ibintu byose babitwara uko babyishakiye babaye ibyigenge numva ubwoba ndavuga ati semana ibi ni ibiki ngiye kubona mbona uwanyerekaga mbona haje imbwa nini cyane ntashoboraga kugira ate mbona nyine irantangaje ndavuga ati se mugiye ngiri kuyitegereza ngiye kubona mbona iyo mbwa irimo umunyororo mbona umuntu araje afashe ya mbwa wa munyororo aravuza ati uku mfashe iyi mbwa ngo uku niko mfashe amadini igihe cy'amadini yakavuyo yuruvu yanjye kirarangiye numva ubwoba ndavuga ati kirarangiye kimaze kurangira ubwo ngiye kubona mbona wa muntu wanyerekaga arambwira ngo uwitegereje ati mbona urugi runini aho narindi mbona urugi runini wa muntu ararukuruye ahisa rukinga amaze kurukinga abwira ariko abanza kubwira aho gataho ngaho abwira mugenzi we ngo none ko bano bantu mbona mbabwira bakaba badashaka kumva hasigaye iki ngo none se dukora iki ko twababwiye nyine badashaka kumva dukora iki ngo mbona rwa rugi ahise arukinga amaze kurukinga ngiye kubona mbona abantu benshi bari bafite amafaranga abantu babatunzi abantu bakomeye ndetse n'abakomeye n'aboroheje mbona baraboroze baravuga ngo yo ngo wa mugabo ngo araje ngo basi ngo birarangiye ngo turarimbutse mu gihe bakivuga gutyo mpita nikangurira hejuru ndavuga ati semana noneho ibi ni ibiki kuva uwo munsi mpita numva imbaraga nyinshi zinjemo zimaze kunzamo ndataha iwacu ku rusengero hari habaye amasengesho y'iminsi ibiri yahuzaga kuko imidugudu ibiri niho bari bagitangira gufungura bya corona abantu batangiye kujya mu rusengero ngenda mu masengesho nyine nk'abandi ngeze mu masengesho ngiye kumva numva noneho ubuhanuzi buramanutse n'ubundi mu rusengero iwacu kuko nari navuye aho mu masengesho naraye ndose kandi mfite imbaraga umwuka ambwiye ati jya mu rusengero numvaga ndi bujye mu murima nyine njya gusenga ariko umwuka arambata ati jya mu rusengero kuko hari icyo nkwereka ngeze mu rusengero iwacu turasenga masengesho nyine ngira umugisha wo kwicara hafi imbere ngiye kumva numva umuntu nawe agiye hehe mu buhanuzi amaze kujya mu buhanuzi numva ijwi riraje rirambwiye ngo kanura nkwereke ndareba maze kureba ndabase ndareba najya ndeba nkabona nta kintu ndi kubona ubwo nkomeza kumva ijwi rimbwira ngo kanura nkwereke ngo urebe kuntu abantu bajya basenga bamwe na bamwe harimo abasenga amasengesho y'urudaca ntajya nemera imana yo mwijuru
mu gihe ngiri kukanura gutyo ndeba hari umukecuru wari uri mu masengesho arasenga noneho uko umuntu ashaka kujya mu buhanuzi ashaka kujya mu buhanuzi wa muntu uri gusenga agakomeza senga adashaka ko guhereza umwanya wa muhanuzi uri gushaka guhanura noneho numva ijwi rirambye ngo warebye kunta abantu muri iki gihe bari gusenga amasengesho y'urudacya ntibashake ko ntibakizwe gihe nkiri kuvuga ngo igihe nkiri kureba gutyo nagiye kumva numva ijwi riramanutse rirambiye ngo warebye neza ati narebye ngiye kumva numva wa muntu abaye nkutuje mwarimu wanjye aho ku rusengero nyine yari ahari mu masengesho duhari araza umwuka na wa Musa aramusanga ngiye kubona mbona amukoza arambwiye ati yewe bugeretse gate twumve mbona nyine ashaka kusa n'umukoraho ariko ntiyamukoraho mbona wa muntu ahisa ceceka noneho numva wa muntu agiye mu buhanuzi arahanura atangiye guhanura numva umwuka arambwiye ngo mu gihe akiri guhanura numva ukuboko gukomeye nkwa kumuntu aza agagushyira ukuboko gukomeye mu mutwe numva ni ikiganza kinini kabisa nkuko wafata ikiganza cyawe ukagikora mu mwana mutoya ukumva uko umutwe wose ufashe numva noneho aramfashe amaze kumfata numva ngize imbaraga nyinshi mu buzima bwanjye sinigeze nzigira kuva nabaho amaze kundeba nako maze guhaguruka nahagurutse uko nahagurutse ngi imbere wa muntu arangije ubuhanuzi mpita mfukama numva ijwi rivuga ngo uku nguku ngo byatangiriye mu Isiraheli mu gihugu cya Isiraheli bisohorejwe hehe mu Bugarama ndetse mu gihugu cy'u Rwanda kuko bizamutse bigakwira isi yose ndetse bigeze mu gihugu bikwiragiye ku isi hose kuko igihe kigeze umwana w'umuntu ngo aze Kristo agaruke guhemba ndetse no guhana abanyabyaha nibihane mu gihe ngihagurutse gutyo nyumva gutyo mpita nikubita hasi ndi gupfukama ndi gusenga ibintu biba ubwo ako kanya icyo kivuyeho amasengesho turasenga tumaze gusenga turataha ngeze mu rugo rero nibwo nagiye kuryama n'ubundi ndi mu masengesho ndasenga aho hantu satani arahanterera arantera arambwi numva mfite imbaraga cyane imana ikakomeza imbwira ati haguruka ujye kuvuga ubutumwa nkajya numva najya mu muhanda yewe nanagiyeyo ngenda hirya no hino ubwo Imana impereza ubutumwa bwinshi imaze kumva ubutumwa bwinshi ndabuvuga ngo nimbwira abasambanyi mbwira abarozi mbwire abicanyi ko igihe kigeze kandi gisohoye Yesu agiye kugaruka guhemba no guhana abantu basenga mu madini badahinduka mbona kuntu ibintu bya bikomeye numva ijwi rimbwira ngo nimbwira abantu bose bezwe kuko iki ngiki aricyo gihe umwana w'umuntu agiye kugarukira guhemba no guhana mu gihe nkiri kuvuga mu gihe amajwi akiza ari menshi aho niho nakuye ibintu aho niho nakuye imbaraga nyinshi zo gusenga nkomeza amasengesho nkuko nayasengaga turi gusenga rero mpabwa ubutumwa njyana ku rusengero iwacu mpabwa ubutumwa bwo kubwira amatorero ndetse nkumva ngo nzabibwira isi yose ariko nkajya nibaza aho nahera nkumva birancanze mwarimu rero haraho wavuze ngo wagiye kuryama satani aragutera n'Imana iravuga satani yaguteye gute wabitandukanyije ute n'Imana mbo satani numvaga amajwi ijwi rya satani kuntu nge nabitandukanyaga najyaga kumva nkumva satani kuntu avuga nk'umuntu numvaga ari nk'umuntu uri kuvugira hirya yitaruye ngewe ari kubwira iki mbo yarambwiraga ngo ntabwo uvuga ntabwo uvuga noneho ngewe nkumva nkavuga ati ngira ngo ubutumwa ntabwo ubuvuga ngiye nkavuga ati nzavuga nzabuvuga noneho mu gihe nkiri kuvuga gutyo nkumva ijwi ry'Imana rirambwiye ngo ariko se hari ikinanira Imana muri icyo gihe ibyo biza ntabwo ngewe nari nshoboye kugira ate sinari nzi bibiliya na gatoya ijambo nari nzimo muri bibiliya ryari ijambo rimwe gusa riri muri Petero ibice 12 honyine ku murongo waho wa 8 naho nari nzi gusa mu gihe rero nkiri kuvuga ubwo butu mu gihe nkiri kuvuga gutyo n'abati Imana ubwo mwijoro hagataho ariko mwijoro
turi gusenga n'ubundi urumva ko ni ibintu birebire cyane Imana yakomeje inyereka noneho mbwira umugore ndavuga ati Imana nimba ari wowe mpimbaraga zo gusenga ndetse no gushobora burakeye kuko mbo ni gihe kige tugezemo gikomeye kuri iki gihe nta muntu uvuga ubutumwa abantu benshi bashaka kugira te gusobanukirwa bya Bibiliya koko umuntu w'umuswa utazi gusoma Bibiliya nazabimenya gute nazavuga iki imbere y'itorero ryawe untume ubwo rero mpita mpago nuko nahagurutse ndi guse mwiriryo joro umugore aravuga tubanza none uyu mugabo yasaze sinzi uko bimeze kivuga gutyo ndavuga ati reka ngende reka mana nimba ari wowe akaba ari ibintu byawe bikaba ari wowe byavuyeho ubwo gushobora burakeye kandi nge nyisenga neza subi numve koko ko ndi mu mana ubwo burakeye narayishoboye maze kuyishobora umunsi wa mbere umunsi wa kabiri ubwenge buhita bugira te buhita busa naho bugiye ntangira kubona aho ntangira kubona noneho abantu bose bahindutse kajya mbona abantu bose bafite ubwoba bafite ikibazo ndavuga ati se mana koko ni kuki ibi ngibi bimbayeho byagenze gute mana byagenze gute ngo humura reka nkwereke umuntu uko ameze reka nkwereke isi kuntaba isi imeze ngiye mu gihe nabonaga numva ijwi rimbwira ngo wabonye uko isi isigaye imeze mbonye abantu rero bahindutse gutyo ngiri kwibaza gutyo mbonye abantu bose bajugumira abantu bagendana ubwoba ndavuga ati mana aba bantu ni igiki cyabaye numva ijwi rimbwira ngo ugeze mu bantu nk'aba ngaba bateye gutya nabonaga amaso yabo atukuye bareba nabi basa nabi numva ndashaka kubegera numva noneho wa muntu arambiye ngo ubagezemo bameze gutya wakora iki numva ijwi rimbwira ngo babwire ko igihe cy'umwana w'umuntu kigiye kugera ibintu byo kwirukanka mu madini badashaka gukizwa igihe kigeze kirangiye kandi abantu bakwiye gusigira te gusenga nkiraho ngaho rero ijwi ry'Imana riraza rimpereza iyi ndirimbo rimpereza indirimbo ya 414 mu gushimisha Imana indirimbo maze kuyimpa mpabwa n'iri jambo riri mu byanditswe byera aha muri Danieli Danieli bice 7 ku murongo waho wa 20 urabisoma niyo ndirimbo ushaka kwisoma cyangwa yiririmbe niba ushaka kubujirya iryo jambo ry'Imana riri muri Danieli ni Danieli ibice byaho 7 ku murongo wa 21 Danieli ibice byaho 7 ku murongo wa 21 ndetse turageza kuri 23 haravuga ngo maze mbona iryo hembe rirwanya abera ryenda kubanesha kuri 22 haravuga ngo kugeza aho umukuru nyiribihe byose yaziye agatsindishiriza abera bisumba byose igihe kirasohora abera bahabwa ubwami aho niho nahawe ndetse iyo ndirimbo nayo ya 414 ni indirimbo kanawe nyiririmbe hagaceka ibitero kuko igira ibitero byinshi ndaririmba ku gitero ndirimba hibitero 2 kuko ni ndende sinahita nyiririmba yose 414 iravuga ngo urutare rw'Imana ningabi dukingira duca ku musaraba tuneshi umwanzi wacu tugende mu misozi tubabwira ibya Yesu maze nabo bakizwe be kujya mu muriro isi yacu yuzuye agahinda n'ibyaha Satani yigwijije abo yahumishije tugende
mu misozi tubabwire tubabwire ibya Yesu maze nabo bakizwe be kujya mu muriro abafiti dinisa bakayoberwa Yesu nibo batubabaza ntibazajya mu ijuru tugende mu misozi tubabwire tubabwire ibya Yesu maze nabo bakizwe be kujya mu muriro mu byukuri ibitero ni byinshi ndirimbyemo bibiri icya mbere n'icya gatandatu kuko mu buryo bwo gucunga ariko umuntu wese wumva ushaka kumenya iby'agakiza k'Imana akamenya n'iki gihe tugezemo ko Satani yamaze kugwiza ibintu byinshi biyobya abantu ndetse agateza abantu irari ryinshi ryo gukunda ibintu gurusha uko bahereza Imana akanya n'ukuri n'ukuri bahindukire ubinge Imana yanyeretse ibintu muri iryo yerekwa ryinshi rikomeye nahuye n'ibintu bikomeye cyane Satani adashaka ko bizagera ku mugaragaro afata icyemezo cyo kugira ngo nsare Imana yohereza abanyamasengesho baransengera n'ukuri byari ibikomeye ndetse mu rugo mara iminsi itatu ndi kumva amajwi y'ibintu byinshi Imana yagiye inyereka muri bikeya aka kanya mbashije gushyira ahangaha hagaragara n'ukuri ntabwo nari nzi ko nabona akanya nkaka ngaka Imana iri kunyereka ibyo ngewe ubundi ubusanzwe ndi umuhinzi pe ndi umuhinzi kandi nakundaga akazi kanjye kandi urumva ko mfite abana benshi naravuze ati Imana ni kuki koko untumye ubutumwa bumeze gutya bukomeye gutya mfite umuryango ngana gutya bazabaho gute bizagenda gute maze kubivuga gutyo numva Imana irambiye ngo humura nta kintu na kimwe kitajya nta kintu cyananiye Imana Imana idashoboye ndavuga ati Imana ibi bintu koko nzabishobora gute nzagenda gute nzavuga ngo iki humura Imana iri kumwe nawe ubwo ijwi nuko ryambwiraga maze kumva ibyo nkomeza ndasenga najya ashaka kujya mu murima nagera mu murima nkumva mbuza amahoro tijya gusenga nkajya gusenga kuvuwo munsi ndavuga ati Imana rero nimba ari wowe ukomeje kunyobora akaba ari ukomeje kumpa umwanya wo kugira icyo navuga nabwira abantu iki gihe hari abantu benshi b'abanyabwenge abantu bize Bibiliya bayiga mu ishuri hari abantu bize ubumenyi bwinshi njyewe koko nagenda nkavuga iki imbere ya ati humura nta kinanira Imana uzavuga kandi Imana izagushoboza ntangira rero kugenda mu masoko mvuga iby'Imana mbwira abantu nyaboneka mureke ubusambanyi mureke ubusinzi mureke ibintu by'ubujura kuko icyo ari cyo gihe kigeze ngo abantu bakizwe nangije kuvuga ibyo byose numva umutima wanjye nubundi ntukiri gutuza njya ku rusengero nubundi nkuko nari nagiye mpageze icyo gihe ku rusengero iwacu hari harimo abantu bari gukoreramo ubwo nahavuye ariko mu rugo nubundi muri burake ndi kugendamo ndi mu mbaraga nyinshi nsanga mwarimu wanjye namubwira ati mwarimu we ni kuki inzu y'Uwiteka mwayihinduye amatongo byagenze gute urusengero rw'Imana rwabaye amatongo nuko navugaga ndi mu mwuka mwarimu arambwira ati byabaye bimeze gute cyakora icyo gihe hari harimo abana bari gukorera mwiki nk'imashini niho badoderaga n'urusengero twari tutarataha dufite urundi dukoreramo ariko rimwe na rimwe turukora murumva ko hari no muri korona hafunze nta kibazo Imana irambwira ngo kuki urusengero rw'Uwiteka mwaruhinduye umusaka ubwo mu gihe navugaga gutyo numva mfite imbaraga nyinshi njya mu masengesho ndasenga nkurikije ibyo Imana yampaye kandi ubu ngubu imba ndi kubivuga mfite ubwoba kuko nubundi ntekereza ibyambayeho ngatekereza imbaraga nyinshi Imana yakoresheje kugira ngo mbashe kuba natinyuka nanjye kuvuga ubu nari umuntu ugira isoni cyane imbere y'abantu ntazi kuba muri karitiye barabizi cyane ndetse numvaga ntashitinyuka no kugenda imbere y'abantu ngo ngire icyo navuga no mu rusengero nagendaga nkicara nk'abandi narangiza ngahita ntegereza ko amateraniro asohoka ngataha ariko Imana imaze kunkora ku bwenge imaze kunyereka imaze kumbishurira numva ngize imbaraga zo kugenda ariko kubera ko nubundi urumva ko nakomezaga nitinya mvuga ati mfite abanshinzwe mfite abo nkunze kandi bandeba bashaka ko hari icyo nabamarira kugenda muri ibi ngibi sinabishobora Imana rero igira gutya inkura ahantu nakoreraga urabona ko duturanye n'umupaka
sinzi ikintu byagenze nyine rese passe mbangiza te ndahita ndi mu mbaraga nyinshi turavugana satani yashatse kunshira mu nzu y'imbohe kubera ubwo butumwa yewe nda ibintu bibi bibazo ubwenge buragenda ariko hamwe n'Imana nkomeza gusenga Imana irambira ngo humura ntacyo uzaba namanutse kugira ngo ncungure abantu nta kintu na kimwe kizagira te kizaba ntabanje kuburira ubwoko bwanjye ubwoko bwanjye nzabuburira kandi abanje uko byamera kose nta na kimwe kizagira te kitazasohora mu byanditswe muri iki gitabo cya Bibiliya ikibazo gusa nuko abantu babaye ibyigenge badashaka kumva iki ijambo ry'Imana nkuko riri bambara uko bishakiye bakagenda uko bishakiye abandi bahinyuye ijambo ry'Imana mbona ibintu bya matorero n'amadini numva ijwi rimbwira ngo iki ni igihe cyo kugira te cyo kuva mu madini abantu bose bagakizwa umuntu utazi Imana uwo nguwo ararimbutse udashaka kumenya gakiza k'Imana uwo nguwo ararimbutse ariko bibaye byiza umuntu wese ahari atirebyeho ashake kuntahereza umwanya Imana kugira ngo imutsindishirize kuko igihe tugezemo ni igihe ngo gikomeye umuntu utari umunyamasengesho adashobora kuzagira ate kuzacika numva rero umuntu yahangaha ndakweze cyane kubera ko ijambo ry'Imana riryo harisubiwemo kandi ijambo ry'Imana niryo ridukiza kandi ijambo ry'Imana niryo ritugize twebwe abayubaha abasenga nukuri tutarebeye ku madini tutarebeye ku myemerere y'idini runaka ahubwo Imana iri gushaka ngo umuntu wese mu itorero rye abarikijijwemo kandi yumva rwose akijijwe kuko igihe tugezemo ari igihe gikomeye aho umuntu adashobora kwikura ku kintu adashobora kwikura hari atari Imana igize ate ihamukuye muri icyo gihe ndi kureba ibyo ngibyo nagiye kubona mbona abantu kuntu abantu bari kurya bagiye kujya barya utuntu duke cyane ndavuga ati Imana numva marira araje ndavuga ati koko Mana ibi bintu ninde uzabishobora ninde uzatsinda ninde uzava muri iyi si koko amahoro akanesha ko mbona ibintu byose byahindutse nabonaga umuntu afite abadayimoni barenze hafi barindwi bamugendaho ndetse banarenze kuko nabonaga umuntu afite ibintu byinshi bimuhagase bimufashe bishaka kumukura ku Mana biri kumukanda aho hose rero ni bitangaza by'Imana byankuye aho ngaho no kugira ngo nico mvuga ubu ngubu ni imbaraga z'Imana numva muri make nagarukira hanga nshima Imana senga kugira ngo Uwiteka akomeza afasha abantu bumva ibi ndetse bahindukire bareke ibyo bibwira ntibagire ngo turi kubivuga ruko natwe twabuze akazi ko kuba twakora turagafite twakora kandi kari katunyuze ariko gutakaza umwanya ndetse no kumva tugahereza umwanya iki gihe nuko hari ikimana natwe yadushyizemo ntabwo wapfa kuvuga ibintu nk'ibi ngibi utayobowe n'umwuka w'Imana atari Imana gutu mbere yuko usoza ndashaka tugaruka inyuma gatoya haramanyere kwa wagize mbere yanakurushije imbaraga harimo iryo wavuze ngo amadini agiye gufungwa cyangwa donc tujye hari abantu bahanuye ibisa nk'ibi cyangwa bakoresheje umvugo mbere ya COVID ariko bisigura ko COVID izaba hanyuma isengero zigafungwa hari n'abahanuye imvugo isa gutyo mbere bisigura riragenzura ryakozwe na RGB ndibwira bagira ndetse na RDB bagira n'inzego nyinshi zitandukanye za leta zabigiyemo kugira ngo insengero zitujuje ibyangombwa bazifunge ibyo bice bibiri bya abahanuzi batambutse basaga nk'abavuga iryo jambo ariko tukabona gusohora kw'ibyo bintu ndetse hari n'amadini amwe yafunzwe burundu atazongera no gufungura ndetse rwose ubona byananarangiye kuko bafungiwe ibyangombwa ntibanabibona arasenyuka COVID amadini yose arafunzwe hanyuma wowe wabwiwe ko amadini agiye gusenyuka cyangwa se na amadini agiye gufungwa cyangwa insengero zigiye gufungwa mbo nge mbo nibyo umaze kubona umuntu afashe yombwa numvishijwe irimbwira ngo uku niko mfashe amadini yose nabonaga ikitwa amadini menshi kirangiye hagiye gusigara amadini abiri
nabonaga ari amadini abiri asigaye idini ry'abantu bemera imana nyakuri bakagenda utavuga ngo uyu ni umugatulika utavuga ngo uyu ni umwisilamu utavuga ngo uyu ni umuporo utavuga ngo uyu ni umudive umuntu wese ukijijwe wemera imana nyakuri imana yavuganye yandikishije iki gitabo ikemera ko kiba mwisi kikayobora abantu tukacyizera nabonaga ahasigaye amadini abiri hakaba ari idini ry'abakorera satani bagiye kujya ku mugaragaro abambara ubusa bakagaragara abantu bagenda uko batiboneye bakagaragara ku buryo nabonaga leta zacu cyangwa se leta zo mwisi zigiye kugira ibibazo bikomeye bizatuma amareta afata ibyemezo bikomeye kubera ubwinshi bw'ibyaha bikomeza byiyongera nabonaga bigiye kuzafata iki igihe cyo kugira te cyuko amadini yose ahura n'ibibazo kuko amadini nta kintu akigira ate akiri gufasha abantu mu buryo bwo kugira ate bwo kujyana abantu ku mana ndetse no kujyana uburyo bw'agakiza mbega uburyo bw'imiyoborere busa n'ubunaniye abayobozi bagafata ibyemezo bikomeye hanyuma abantu bagufashe gute umaze kuko kimwe cyo numvishe ushaka ko rwa mbere Imana arivuganye nawe mu buryo busa gutyo warubaye umwe w'abakristo rekamvuge ngo barukuruke izindi nuko iyo jambo ryoroshye kurisobanurira abantu ntabwo rusanzwe kuvugana n'Imana mbere hose rwose ngiyewe nagendaga ngatega amatwi mu rusengero tukaga bakigisha bamara kwigisha nkumva birafashije ngataha kazinga bibiri ugataha rwose nuko nje narimbayeho nubwo buzima narimbayeho rwose nkujya mu cyumba nka n'abanyamasengesho tugasenga twarangiza tukagira ate ntago ajyaga wigisha ijambo ry'Imana mu cyo ijambo ry'Imana naryigishaga gutyo nyine byoroheje bisanzwe ariko atari bya bindi nyine byo kuvuga ngo nahagarara imbere y'iteraniro rinini kure gato y'umuntu ngo ndegera ku ruhimbi gujya mu kidiakoni n'ibindi ibyo ntabwo najyaga mbyegera cyane umaze gutangira kuvuga ubwo butumwa mu mihanda no mu masoko ntagano hatekereje ko wasaze mbo bamwe babyumvishe baravuga ati noneho ngabo nziza ni biki byamubayeho bamwe ariko bakavuga ngo ibyavuze ni ukuri kuko nta magambo menshi navugaga ijambo nari mfite ryari ijambo ryari muri Yohana ibice bitanu hariya ku murongo waho Yohana ibice bitanu ariko kugira ntabeshya ni hariya havuga ngo umunyu nukayuka ugashiramwe uburyohe bwawo ni igicyo uzaba ukimaze ndumva ari amagambo ari uko ajya kumera nubwo ntamenya ngo harya ibyo wabisimbutse kubera ikibazo cy'iminota dufite mbo ngewe buriya umuntu yariho navuga ngo yari hagihamagarwa mu buryo bw'umwuka gutyo Imana iri kukwereka ibintu byinshi biba bigoye kugira te kubitondeka nkuko bikwiriye ariko ikingenzi none no kubona gutunze kamera n'abantu bahagaza oya nta kibazo burya gutinyuka igihe tugezemo gikomeye kandi tugomba gukoresha ikoranabuhanga ku buryo umuntu wese yumva nuko nyina abantu kino gihe hari ubuyobe buhari mu bantu ubuyobe buhari n'ubu tuzi neza kuko ibyanditswe bibivuga neza ndaho hantu Imana yanyigishije ibintu byinshi cyane impamvu hariya mu butumwa bwiza Paulo yagiye atanga yigisha ari amatora aho yagiye anyura hose ndetse cyane cyane tukunda kubisanga muri Timoteyo haravuga ngo mu minsi y'imperuka hazaduka ibihe birushya hazaduka abikunda ndetse ngo ubwenge buzagwira twebwe tukagira rero tukibwira ko ubwenge bwa satani buzagwira ubw'Imana bwasigaye inyuma ntabwo buzasigara inyuma nabwo buzaba buri imbere hejuru kuko niyo munyabwenge wa mbere iyo buba bwarasigaye inyuma ntabwo iba yarabyandikishije ubu ngubu ngo natwe tube tugira ate tube tubasha gusobanukirwa igihe kigeze bivuze ngo bakane so bonye bagwiza ubwenge natwe abakiranutse dukwire kugwiza ubwenge uko abapagani bagwiza ubwenge niko abakiranutsi nabo bagiye kujya babwiza ubwenge ku buryo igihe kigiye kugera ngiye mbona ibyo nabonaga igihe tugiye kugera ubu abantu bagiye kujya babona abasambanyi ku muhanda ku manywa ku buryo leta nayo bizayinanira ivuga ati noneho ibi ni ibiki bibaye mu gihugu nabonaga ari ibintu bikomeye bifite imbaraga ku buryo abadayimo nabonaga abadayimo umuntu ukorera Imana nyakuri
agiye kujya agenda wenyine abyiboneho n'umuntu ukorera satani ku cyo giti nawe agiye kujya agenda abyiboneho hamwe na hatandukanira ahubwo bizatandukanira ku myemerere tuvuge nk'ubu ngubu umuntu ashobora kumara ngiye Imana agiye impingero nyinshi cyane umuntu ashobora kujya muri hoteli ubu ngubu hadutse amahoteli menshi cyane nk'uko insengero zadutse nyinshi mbo ubu hari abarara noneho hari abarara hari abantu bashobora kurara babyina bugacya bukarinda bubakeraho ntibamenye bamwe ko bwanakeye bakibwira ko ibyo bari barimo mu ijoro bikibakibi butaracya ku buryo uzaho gusanga abantu bafite ibyaha by'indengakamere bigoye badashobora kugira te badashobora kujera cyangwa gukontrola noneho n'abanyamasengesho bukuri bakizwa nabo bagiye kugera igihe bazajya bavuga Imana bakabivuga kugeza ubwo abantu bazajya bavuga ati ibyo ari byo byose nuko mwisi nyine haba hari ibintu bigenda bivuga ati bariya ni babandi bananiranye babaporo batumva batagira ati ariko nabonaga ukuntu bigiye kumera ari ibintu bikomeye cyane umuntu utari umukristo umuntu utari umunyamasengesho udafite imbaraga z'Imana kuzacikura urugamba itorero rigiye kurwana naryo rya Kristo atari idini runaka ari igihe gikomeye cyane uyu munsi umukristo usanzwe akijijwe wumvise ubu butumwa arasabwa gukora iki mo umuntu usanzwe akijijwe yigenzure namara kwigenzura yiko kandi yihe uburyo bwo gusenga cyane nko mu madini hari abantu usanga tuvuge nkatwe abapantekote cyangwa se ADPR kuko ariho mbarizwa rikaba ariho mvuga ni ukuvuga ngo ushobora gusanga inyigisho nyinshi z'abantu kubera kundu twagiye bamwe bagenda babifata babitesha agaciro ugasanga ku cyumweru amaze ibyumweru bibiri cyangwa se ukwezi atarakandagira mu rusengero mu buryo bwo gusenga ndetse nta n'icyumba gira sengeramo ndetse niwe mu rugo nta mwanya na mutoya agiraho kuvuga ngo mfate n'iminota 10 cyangwa se isaha nibura negera imbere y'Imana kubera uburyo bw'ubuzima bukomeye abantu ntago bakiyakira vuga ati uyu mwanya nanye ngiye kuhereza Imana ndebe ko hari icyo yagira ate yankorera ako kanya rero batabona ko guhereza Imana ako kanya batabona ko kwicara mu rugo umugore n'umugabo basenge bavuge ati Imana dutabare muri ibi bihe ibibazo dufite ntibidukuraho uri bigiye gutuma abantu benshi bagira ate bagenda bandarara bigatuma umwimerere w'agakiza umwimerere w'ijambo bari bafite bitakara haraho wavuze ngo ibiryo impamvu ngo subirishijemo ubuhamya cyangwa se ubu butumwa uduhaye nuko nabibonye ko wabivuze wiruka kimwe cyo wenda harimo icyo cy'amasaha kuko bwamaze kwira ariko haraho wavuze ngo wabonye haraho abantu bazarya uturyo duke ni nzara igiye kubaho cyangwa ibyo biryo nibyo mu mwuka mbo uburyo bwo kurya ibiryo bike nabonaga ibintu mwisi numvaga ijwi rimbwira ngo Imana iri kuzinga ibintu byayo ijwi ryarambwiye ngo Imana iri barya vuba nibarye kuko mbo nukuvuga ngo hari ibiryo bimwe abantu benshi twari dusanzwe tumenyereye bigiye kubura ndetse ibindi bikaba bike cyane ku buryo kubibona batazajya bagira ate batazajya babishaka ngo babibone ndetse n'ababibonye bakabibona uburyo ari bikeye ari bike kuko ibi mbibona ibintangira kubibona nabibonye muri bibiri ejo bundi muri bibiri na mbega nyuma ya corona gatoya niho nabonaga ibyo ngibyo biri kuza nyine niho nabonye ayo mayereko donc hari ubwoko bw'ibiryo buzazimira ku isi tukabubura mbo hari ubwo bikaba bike bikanazimira twebwe nk'iwacu bimwe bimaze no kusa n'ibizimira we na mbere na ko nyuma yuko utangiye kubivugana hari byo utangiye kugenda ubona bigenda bizimira yewe birahari kwamugane hari ibintu nange njya ndeba kera twaryaga nka umunsi nka mbishaka birahari rwose havuga ngo ngibyo ntago barabitubura ngo nyine ngo niyo mpamvu ngo ntibikera nibintu biraho bisa gutyo nagira ngo ngushimire icyo bikora
icyo mbonye cyo noneho watuje mbere wari ufite ubwoba niho ndakoze kugira watinye ubwoba ntibwabura mbere yuko dugera ku musozo ushaka gusenga ushobora ko hari igice wibutse wasimbukishijwe n'igihe wabanaga kubera ikosa kugira ngo ubwo ijwi ryanjye rimeze neza ishusho n'ishusho ntaryo naba mfite ntacyo biba bitwaye naho bwakwijima noneho hari ibice by'ingenzi ushobora kwibuka wari wasimbutse nagira ngo ngumwanya niba bihari kabyibuka nabyo ubitubwire ubundi noneho udusengere by'umwihariko twega bari hano nina mbaga yose guteza amatwi n'amaso hanyuma n'abadukurikiye mo ibice by'ingenzi numva abantu b'Imana basenge cyane basenge cyane pe bongera amasengesho nibamara kongera amasengesho Imana ibagirire neza kuko nk'icyo nari nibagiwe kimwe nabonaga uburyo bw'abana ku mashuri nabonaga uburyo bwa bantu bajya kubyara kwa muganga kubera uburyo bwo kuruha nabonaga uburyo bw'ubuzima ku bantu benshi bubaye bubi cyane bigatuma abantu b'Imana bagenda kure y'Imana duhere kuri ubwo buryo bw'abana ku mashuri no ushatse kuvuga iki kubura minervale kujya kwisha mbo uburyo bw'abana bwa mbere bwa nabonye bwabayeho abana babanje kugira ikintu gituma batumvira ababyeyi wabatuma wababwira kujya ku ishuri abana bakagenda ku mashuri ariko ubwenge ntibabubona ibyo babigisha ugasanga ni hanze ntibafata ntibakira inyigereza mikora ugasanga ntibafata ntibakira inyigisho ku mashuri mbona ababyeyi nabo barinuba baravuga ati koko turajya twishyurira abana batiga ngo bamenye ubwenge bizagenda gute n'amafaranga tuyabonye mu buryo bugoye bizagenda gute mbona n'ukutamenya ubwenge byo kuvuga ngo uyu mwana ntazi rimwe gutaranya kabiri cyangwa nuko ahubwo yaje ari atari uwabagiye bashakaga kwa bawe mbo satani yashyize mu bana uburyo bwo kutumvira ku mashuri uburyo bwo kutumvira ababyeyi bituma abana bagira bituma ababyeyi nabo barakara bakavuga kandi urabona nko mu gihe tugezemo twebwe ni ukuvuga ngo ababyeyi benshi muri iki gihe mpereye nko mu gice kiwacu ntabwo ababyeyi benshi muri kino gihe duhagazemo abenshi babona uburyo bw'amafaranga cyangwa ubuzima mu buryo bugize ate bugoye wamubwira rero ati umwana byagenze gutya abana bakagira ate bakanabo bakivumbura kwati nimba utambwiye kujya ku ishuri bagahita batorongera bamwe bakagenda ibyo rero bigatuma noneho satani ateza ababyeyi kugira ate kurakara nabo kwivumbura cyangwa ubyihorera wige cyangwa ubyihorere abana nabo babona bigenze gutyo nabo bakagenda mbona ni uburyo bukomeye ku buryo kwihangana muri kino gihe bigoye kandi abantu benshi batagize ate batafite ngo abana bagiye kurushaho kunanirana noneho nabonaga bananirana cyane mu buryo bukomeye mbona n'abantu ubwabo ku giti cyabo nabo ubwabo bananiranye ku buryo bukomeye leta ugiye usanga ikintu cy'ikigabo kimeze nk'anje cyarane bananiranye cyane kubera iki mbona ku buryo leta nayo yagize ikibazo mbona leta nayo ubwayo mbona leta izafata umwanzuro wo gukora mbona leta nayo igize ikibazo cy'iki cyuko abantu bananiranye mu buryo bw'imiyoborere noneho nkiri kumva gutyo numva ijwi rimbwira ngo none ubwo Imana ubwo abantu bashoboye ubwo amareta ashoboye gukemura ibibazo bifite Imana niyo izananirwa gukemura ibibazo ifite abantu bayo bakomeza kwandarara numva iryo jwi naryo rigize aterije gutyo niyo mpamvu ubumva ubu butumwa Imana imushyigikire imuhe kubyumva ndetse no gusobanukirwa kurushaho uko nge nabisobanura Imana yo mwijuru ikomeza irushaho kugira ate kubasobanurira ibyo byo kwa muganga byo mbo ibi byo kwa muganga nagiye kubona mbona uburyo bwo kwizera kw'abantu kubaye guke cyane kubaye guke abantu bakajya kwa muganga bamara kujya kwa muganga
abaganga bakavura indwara zikananirana, zamara kunanirana, abantu bakagira ubwo buryo bwo kwiheba cyane gukomeye, indwara zikaba nyinshi kurusha izo bari basanzwe bageza. Uko watekerezaga uburyo indwara ukajya kwivuza ubona ari uburyo bworoshye, wagerayo bakubwira indwara ugahita unamuka ukumva ugize kwiheba cyane gukomeye. Ukagenda we nawe ugiye kwivuza gripe, ugasanga ni ikirwara akubwiye ngo kitabaho. Indwara igakomera igatuma noneho wa muntu anamuka kubera amaseye yaba adafite imbaraga z'amasengesho, uburyo bwo kwizera Imana agahita namuka akaba yanabigwamo. Numva rero ijwi rimbwira ngo abantu nibasenge cyane, kuko igihe tugezemo gikomeye. Muri icyo gihe indwara nyinshi, indwara nyinshi ku buryo zinaniye abaganga, ku buryo zinaniye n'umuntu ubwe ku cye giti kugira ate kwiyakira, bigatuma noneho bituma abantu benshi banamuka ngo abantu babure ubugingo, abantu bagira imbaraga zo kugira ate zo gusenga kugira ngo Imana igira ate ibaneshereze, kuko ari igihe umuntu adashobora kwikuramo. Harya uzi gusoma? Ariko wasomye bira numva? Nzi gusoma. Ndumva mfite agatabo k'umurinzi harama uze kunyibutsa niturangiza ikiganiro. Ngo agatabo kimwe mu bintu bitangaje ibintu byose wavuze uraza gusanga muri ako gatabo narabyanditse. Ahubwo igitandukana ni uburyo abantu babivugamo, kubera ko tuba tudahuje amateka, tudahuje n'ubuzima. Ariko byabyo by'indwara by'amadini by'imikorere ya Satani mu rundi rwego biratangaje. By'inzara n'imiki n'ibintu bibi. Yego, reka ne harya bavuga gute, bavuga kuvugira ku nzoga y'abandi, niko abanyarwanda bavuga. Ahari birashoboka kuvugira ijambo ku nzoga y'abandi. Iki ni ikiganiro cyawe, reka mbyihorere. Ngira umwanya wo gutambutsa ibyanjye. Ariko umuntu wese udukurikiye ndamwibutsa ko iyo atari ubwa mbere byumvikanye. Uyu si we wa mbere ubivuze, sinanahamya ko ari we wa nyuma. Biracyavugwa n'abandi baracyahaguruka. Nagira ngo noneho dusengere dusoza nk'uko wari ubivuze, kereka niba harakandi utari wambwiye. Bo njyewe numva kubera uburyo ari byinshi bwo kubivuga, sibyo? Kubera uburyo ari byinshi bwo kubivuga, reka dusenge Imana izakomeza igira ate. Gusa kuri ibi ngibi Imana impashishije kuvuga, Imana ifasha imitima y'abantu benshi kumenya ko igihe tugezemo niryo jambo nyamukuru, kumenya ko igihe tugezemo kigoye kandi gikomeye, abantu basengane ubwenge kuko tugeze mu gihe gikomeye umuntu atabasha kwikuramo. Noneho icyiza, ugende ufate agakaramu n'agakayi ubyandike. Nugira n'amahirwe ukabona abantu bandikisha imashini, nabwo uzabyandike, uzabihere mu gakayi kugira ngo ugende ubyibuka. Uko ubisengera bizagenda biza, uko ubisengera bizagenda biza, noneho bizatuma ikindi gihe nubona amahirwe nk'aya yo kubwira imbaga nini utabyibagirwa, cyangwa ngo ubice, cyangwa ubicurikiranye. Bizagufasha kugira ngo hatagira n'umuntu uzabitekereza ko ari uko wenda bituzuye cyangwa bifite ikintu kibazo inyuma. Sawa, urakoze. Imana nyiricyubahiro, Imana nyirimbaraga, wowe uzikurinda kandi ugasobanura ibidasobanutse, twebwe nyagasani uhagurutsa mwami, ibi tuvuga ni ibirenze ubwenge bwanjye, kandi njyewe ndi umuntu buntu. Ibyo wambwiye n'ibyo wanyeretse byanteye ubwoba, kugeza n'ubwo n'uyu munsi numva mwami mfite intimba nini ku mutima y'icyo nabwira abantu, ariko njyewe urabizi ko ndi umuntu buntu, ntacyo nishoboreye, nta n'icyo nabasha kuvuga atari wowe wavuze. None rero Mana nyiricyubahiro, iri ni ijambo ryawe ryantanze kubaho,
kandi igitare gikomeye uyu ni umukozi wawe mwami wahaye kuba nashobora kuvugira ha kandi ni wowe ujujonjora iby'umumaro maze ibipfuye ukabishyira ku ruhande urakoze urakarama rero kufasha abazumva ibi kandi ukazafasha nimba aho bizagera hose bigakiza abantu benshi kandi mwami bigakura abantu mu buyobe natwe tukajijuka tukakumenya neza kuko ari wowe Imana ishobora byose uduhe kwizera rero no kwihangana tugutegeregazanye igishyika ubwo uzaza guhemba mwami abagukiranukiye natwe tuzisange turimo urakoze urakarama ko wumva gusenga no gutaka kwanjye ndetse no gutaka kwaba bene data bose bari imbere yawe tubisabye Imana data mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen.